Kuba wambaye Ikiyovu. Uri Umuyovu original. Iyi match mwiteguye? Agatumba. Yego. Ni umwana ngende ndimo ndirira mwinshi. Abanyarwanda, mujye mwabwiza ukuri, njye ntabwo nshaka kuryana, dore nguyu. Sawa, gutisha gatuza. Aho hantu, hano hantu ntabwo habona pe. Cyane kandi ari iwacu. Bon, ntabwo ntekereza ko Bayingana ari umuntu ukeneye yuko aba reconnu cyane bigeze aho ngaho. Hari byinshi akora inyuma y'amarido, yanakoze kuva kera, kuva inyuma y'amarido. Ntabwo ari umuntu urwanira ibyo bintu. Aba ari umuntu ubirwanirira abantu bose. Burya umuntu ashimwa n'abakwiye, abantu bakwiye kubibona bakabibona. Ntabakwirengagiza uruhare yagize mu izamukana rya The Ben, Tom Close, ama launch yose yabayemo, Nirere Chanel n'ibintu byose. Ariko si ibyo byose, nta nubwo twanabibara. Uretse n'ibyo, no muri foot ni uko nguko. Ariko ntekereza yuko ibyo byose ntanabikora kubera kugira ngo ashimwe, abikora kubera yuko ari urukundo afitiye ibyo bintu. Ni nayo mpamvu n'uyu munsi aba agihari. N'uyu munsi muri BNB mujya mwumva ibiganiro byaho bya hip hop n'imiziki ya hip hop n'ibiki byose, mu gihe hari amaradiyo atajya akina hip hop, turabizi, ariko baracyabikora. So uruhare rwabo bakoze, bagize kera, na n'ubu baracyarugira, kandi batagamije gushima, ahubwo babikora kubera urukundo bafitiye ibyo bintu. Brother, utaragenda, ihangane nubwo ugiye kugenda. Twigire. Mamadi, comment ça va? Nk'umuntu bakoranye kuva kera cyane, asuhuzanya na Kenny K-Shot. Njye nkunda ukuntu new generation n'abarigeni bari gukorana neza cyane. Ni ibintu byiza cyane kabisa, ni ibintu byo gushyigikira, by the way. Harimo Kenny K-Shot, Urabona ko aba ari ibintu byiza cyane. JC. Urabona ko ari ifoto nziza Ni cyane. ifoto nziza cyane kabisa. Urabona ko match ikaba igiye gutangira. Niba ahita. Oni kuranse. Yo P. Great, great, great. Yakiriwe na manager w'igitaramo, bamwita Yowe Bogare. Zirikata kugeza ukabona tike. Hip hop irimo barafata hano, hip hop ni iki? Niyo mpamvu bavuga ati nakoze ibintu bitwaye gutya, bigenda gutya, n'ibyifuzo. Icyo gihe rero ntabwo umuntu yabaga yishwe n'inzara. Icyo gihe ubu ngubu Imana yaradutoye kugira ngo asubire mu nzara, kubera ko baririmba reality. So nyuma y'imyaka isaga 10 rero, reality igenda ihinduka, bagenda babizana nk'uko batandukanye. Imana yagize neza. Yagize neza cyane, niyo mpamvu ubona baje kuri stage nk'izi ngizi. Akabazo ka nyuma ndimo nsoza, nk'umuntu wakurikiranye umuziki kuva kera cyane, ukiri niba utari muri kaminuza, nkubwiye umwe byagorana, ariko byibuze nk'abaraperi nka batatu b'ibihe byose kuri wowe. Mu Rwanda? Ni ikibazo kigoranye, ariko hari abo umuntu yagiye yishimira mu bikorwa byiza. Buriya fata Riderman. Riderman, Rider zo ubundi ni umuntu uhagarara hariya, umuntu ufite igitekerezo nk'icyo akavugira ababyeyi, zana ba Bulldog, izina rikomeye cyane ryatsinze ubwenge kabisa, aba legend dufite muri aba hip hop, nyakwigendera Kabaka. Urebeye hamwe, fata Tuff Gang, kamvuge Riderman, mvuge Tuff Gang, sibyo? Undi umwe nakongeraho mu bihe byose, buriya ntabwo waba ibihe byose uri umuntu w'imyaka mitoya ugifite carrière, ariko mu bantu babayeho mbere, buriya twe tuzubaha neza cyane, tuzubaha cyane Mahoni Boni. Andika M, andika C. Cyane, buriya yatinye. David, reka ngushimire cyane kubw'umwanya wawe, urakoze cyane. Theo, amakuru yawe, Theo.